none bise ko bari babanze ihene hariya washitse ku ihene ukazinya mugahaga kuko utavuze bya kamera kare ngo dusange bya kamera byarangiye ugatangira gucakiranya ngo pasa ko bya kwikibira ntago rwose umba barire ahubwo babaye wa mugaba kuza urwagwa nibagirwe byinshi yese rekamubaze pasa kuruka nuko gusinda nyamara muraza gukatubwira yego ariko ntiwasinye barayacikinga yego wavuga gute kutasinye ikintu kiriho nimero y'indangamuntu yawe Pasteri yazanye n'umuntu aramubwira ngo ariko Brigitte mumenyanye umwaka umwe utangiye kumubakundusha wari uhari se urikumva umajise jise telefone yanjye urayimba ryari abakristo jise nabo umunyakuri ntace ku ruhande ngareshye avuga ati jyewe uwo nabonye mu inzoga yitwa kanaka jise igihe yasebyaga mutesi ku membo ariyo kontara yari yarasinye ngire ngo wagira ngo yari yarasinye kontara yo kwa mutesi yo kumusebya uburo yongwe niba yifuza umuvumo kuri jye imana izamuvuma mbere yuko umuvumo we wangiraho top niba iwabo nta bakuru bahaba niba iwabo batagira ikinyabupfura njyewe iwacu barahari niyo narenga karimbi ariko nibuka ko iwacu hari abanyake hari abantu bagira ikinyabupfura cyangwa naba nakigishijwe rero nagira ikinyabupfura ese nta kinyabupfura agira wowe ntacyo afite nabese kamwe njyewe ndi umuntu wameshe kamwe buriya njye nkunda ukuri kuruta amazina yawe aho kugira ngo nkorere yumve nakora saro ngo wanyishyura ukaba umupfumu nawe kuko yongwe ntiyabona ubwishyu yanyishyura ukaba umupfumu iki nakubwiye ngo nahisemo kumesa kamwe wabyumvise neza n'abantu batureba baza kudukurikirana batubwire intumwa rero yongwe njye ndayikunda ariko ikibazo igira amagambo asesereza atari meza atameshe kandi njye ndiyifunga narabwiye njye nzakubera korodineta kandi njye uzi njye nabaye korodineta w'ibiteranye iyo ngo wajyanga mwanzikanyije umurimo buriya wasanga barahuriraga muri uko nayo yasabaga nta mugore ngira nkeneye gutereta we yesi korokaga ayo gukoresha iki ko yesi korokaga avuga ko nta mugore agira pasiteri Liliane niba nanjye njye nateretaga ndumusenge nateretaga nk'utagira umugore noneho reka mbyemere gutyo da we yesi korokaga yitwaje oya yesi korokase bitwaje ko ari umugabo ariko oya iyo udafite impamvu iyo udafite impamvu y'ibyo usobanura urumva niba muri iyo nyito niba aranyise gutyo we yari umwesikoro utandukanye nanjye madamu ntabwo ari ngombwa ku musozi ugiye kugusengera nuko abigenza karukara harira gahari urabyumva neza none se ituro rya magana atanu uwo musozi yazamukaga niho imana iba cyangwa imana iba muri yo hari ukuzamuka umusozi ubundi hari imisozi tuzi yitwa banguka ngo utabare none se iyo ugiyeho uratabarwa ujyayo mu byo nuko twabyizeye bisobanurwa kwibabaza wabyumvise neza kwereka imana ko nta kindi kintu wahaye agaciro ahubwo ko uhaye agaciro uwo munsi uhaye imana agaciro ku bw'uwo munsi kugira ngo imana yibuke ibyo wasize pasite hari icyo waretse pasite mutimangira ukunyemeza ngo tubane dusenge mutima uri kumwamya ko tubona tugahagarara gusenga hanyuma yega uburiganya
yongeye kwa kuburiganya bwatangiye kera wabivuze neza yego buhera kuri Abrahamu yego bukazamuka kuri Adamu na Eva uburiganya bwahere inzoka bwatangiye ku nzoka kuri Satani hanyuma burazamuka Abrahamu akariganya abantu acuruza ibigirwamana bya Setera akababwira ngo akira kagahu uzabyara umuntu ntabyare akira ibi nibi barakuroze uburozi ntibuveho ubwo arimo arariganya hanyuma birazamuka bigera kuri Yongo oya buretse birazamuka Abrahamu bigeze mu itangiriro 12 umurongo wa mbere Imana ibwira Abrahamu ngo haguruka uve muri uri y'abakarudaye nzaguha umugisha uzaba umugisha ukwifurije umugisha azaba umugisha ukuvuma nzamuvuma ubu rero Yongwe niba yifuza ubuvumo kuri jye Imana izamuvuma mbere yuko umuvumo we wangira oya ntago wifuza ahubwo we ntago wifuza nge kuntu tuba tuganira numva nyine ari nka story ari kunyihera reka mubwire barumva ari kunyihera nka story nyine oya kabwire ngo Yongwe tezevu Top numbero. Amazi kunuze ubu ndavuze. Top numbero yangu. Wahi kaza pasi kuro direro. Kandi dekawa mbiri. Yego. Yongwe kurusha imyaka y'ubukure kabisa jaje ndabiye cyo ni kimwe niba niyo wabo nta bakuru bahaba azamenye ko yodi mukuru cyo jambo divuze nk'umugabo murusha imyaka nibi wabo nta bakuru bahaba nibi wabo batagira ikinyabupfura ye wacu barahari niyo narenga karimbi ariko nibuka ko wacu hari abanyake hari abantu bagira ikinyabupfura cyangwa nabandi bakigishije rero nagira ikinyabupfura Mese na kinyabupfura agira ngo ntacyo afite batuzira bakiriye rero ariko bambaye neza kandi baraka nawe yego ariko wize itangazamakuru cyangwa waje kwishakira ibirayi mu muhanda gusa kuko uburyo ubaza nawe ubaza nk'umuntu utazi itangazamakuru ntabwo naryize ushobora kuba ufite ikarita y'itangazamakuru ariko utarize itangazamakuru ntabyo nize kuko buriya hari igihe umuntu abwiriza ariko atarasomye ntabyo nize kubera naganiriye na Yongwe akambwira ako kantu ugiye guhita ubaha ko Yongwe atagira ikinyabupfura nanjye nagize ntabyo nize rwose nkubwire bitewe n'impamvu ndivuze bitewe n'impamvu umunsi nongeye kwicara nawe mu kiganiro tuzagenda buke step by step ngira ibintu nka bitatu namubaza biranga apotere kuko jyewe nkanjye nemeye kubana navuga ibyo ushaka nkawe wavuga ibyo ushaka Bukeri yavuga ibyo ashaka Kwizera yavuga ibyo ashaka Mana yavuga ariko Yongwe apotere Yongwe uzi ibyo zina afite rifitwe na apotere Dogiteri Gitwaza Minyone na Poso Minyoni rifitwe na apotere Masasu muta ahita muta oya mutabazi na Poso mutabazi na Poso mutaba kwenge imana ariko se ikintu nawe mwangira ikintu mwangira ni kimwe mu minsi yashize angahe shatave waza neza wewe uko nagiye kwayonga akabwira amakuru yawe amakuru ntagumbye amakuru ntabwo ntabwo ni umunyamwuga kuko yongeye ambwiye inkuru yawe oya yakubwira n'izindi none ubuse yongwe avuka mu komine Nyakizu utabeshya oya yongwe avuka mu cyari komine Nyakizu yari butare kera ubu ni akarere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo urabyumva neza uhamenya gute yenda Claude nanjye ndabarizwa mu karere ka Nyanza uyu munsi niko tuba ariko tuvuga tugiye mu ntuze muri d'origine y'igisekuruza cy'umuntu nyana bibavuze kare bya bamwe ngo wahinje bakugenzeho kuva kera ibiki ngo ntavuka ngo Nyanza ni byangombwa ngo wahinje abo rero babivuga bo bayumva bose n'abandi yo mfite ahantu nkangaye nakicisha kuri bariyeri ntafite umuntu usemuriye ariko Yongwe nawe yambwiye ko asigaye yandikisha kuri migrasiyo oya umva nkubwire Yongwe yambwiye ko kuri migrasiyo byaba igifaransa n'icyongereza n'igiswahili ngo yuzuza urupapuro ntawamufashije ariko rero mu muhanda Yongwe yarafashwe Claude wari umufunguza imodoka ye yafashwe ubu yamuteze polisi ibyo ni ibintu bisanzwe yamuteze oya yamuteze polisi ikintu mbonye ntacyo reka tubifate Claude yakuye abagore benshi Yongwe abura uwo akura bituma abura ubwishyu bw'imodoka oya Yongwe ntagannye bivuze neza kiye Yongwe Yongwe afite umubare Imana yamuhaye Imana yamuhaye urimo karindwi karindwi miliyoni cumi na magana arindwi amadolari ibihumbi cumi ibihumbi cumi n'amadolari magana arindwi mirongo irindwi n'arindwi niyo yaka uwo mubare ntugomba kuburamo ibyo rero ni iyerekwa ry'umuntu
wabyumvise ibindi rero bigize ariko naho ahantu nkanjye ni hamwe iminsi ishize wajya gushashariza ariko ngo baraka ngo rero ngubaza neza kuvugwa neza gusa kushaka kuvuga neza gusa aza kutumvuga nabi kutumvuga nabi umva kubwira kutumvuga nabi yongo yambwiye diru yawe bose diru kambwiye yewe sinigeze mba mayibobo mu muhanda ntabwo nigeze mu mujura ngo nje kwiba mu muhanda nta nubwo n'ibyinzu z'abantu gihe ariko arabyemera urabyo arabyemera nyine nibyo nyine yabaye mayibobo nibwo buhamya bwiwe urumva cyangwa nanjye mvuze ngo natiye ipantaro nanjye rwose sinabahoshije wegeze kwitira natiye ipantaro ngiye kurambagiza ngiye gukora igihe kimwe ibyo rero banzeze imana icyubahiro kamaze namamaze mureke mbanze namaze mu whatsapp namese kamwe njyewe ndi umuntu wamese kamwe buriya gihe nkunda ukuri kuruta amazina y'abantu aho kugira ngo nkorere yumve nakora salo ngo wanyishyura ukaba umupfumu nawe kuko yongwe ntiyabona ubwishyu yanyishyura ukaba umupfumu iki nakubwiye ngo nahisemo kumesa kamwe wabyumvise neza n'abantu batureba baza kudukurikirana batubwire nahisemo kumesa kamwe Sarungu afite ibintu byinshi akoresha abantu hari abakora mu byo akora byiwe hari abakora muri bizinesi zindi hari abakora mu by'ubuhinzi n'ubworozi bwiwe urumva afite abantu benshi ahemba uzi ko Sarungu afite abahemba umushahara ugera muri miliyoni buri kwezi wabyumvise ibyo bintu none se ngo harimo wahemba ibihumbi magana atanu buri kwezi hariya namusabye ibihumbi makumyabiri kashi mu kiganiro by'inkwererano da yari yavuze ngo azampa ijana makumyabiri arayabura se wowe ariko ngo yatumye pasiteri kuri telefoni yawe inde aha kandi amubajije ndetse kuki ufite abakozi udahemba ngo bagure amatelefone bakajya kwiba telefone ya paza korone aravuga ati wowe korode uko umubona buriya wamwiba telefone ati cyakora nanjye nyibonye bitewe n'amabanga barimo nayiba ngacuruza ngo byari yemeje ko ayifatanyije n'umushuro none se uburo erega agiye hari ibintu byibaza ngenda ukibaza niba ari apotere aposo minyoni arise kabera tubasabe ntabamwe mu nk'imitwe yongwe ku bwa potere mugerageze muhamagara potere yongwe mumusubize mu nzira igororotse yongera abapotere cyangwa se muri adeperi kubera yuko afite cyane yitwa de vayibu ibyo arimo yavugira n'ibyo akorera bitandukanye no kuba potere kabera bitandukanye na potere masasi ibyo yavuga bitandukanye n'ibyo potere gitwaze yavuga na potere yandi wa kimisagara kamemu apotere kamuhana ntiyabivuga apotere sapade ntiyabivuga rero aposo yongwe iryo zina ntawe ari kwambura kuko ni umuhamagaro w'imana ariko va kuri de vayibu shyiraho abakozi bakore ubahembe wowe va muri ibyo biganiro ndetse karame pasiteri twamwakiriye rero ni uko tumwakirarega nta n'ubwo ndasenga dusoje impapuro oya tuna ubu ngubu tuna kiganiro nabivuyemo umwuka yambwiye ko tuzakora ubu ngubu niwe usenga akimara kuvuga yuko baraka nawe hari ibintu agenda kwirika hari utuntu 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 baraka nawe hari utuntu utuntu tw'utujanja janja arimo arafatanyamo na yongwe kutujanja janja abanyamwuga bari baraka gutakaza iyo ageze kwa yongwe aha bari kumeshoninga izina ryitwa korode gusa ariko njyewe njyewe yongwe reka nkubwiye tutangire ikiganiro akaba yaguhaye iki yongwe ntacyo twikorera show yarangiye ngo arubenge mbonute ndavuga ati mbona uri igisambo cya kiyiye impamvu kwa yongwe ariko yongwe oya arubera akunda kwa yongwe arubera afite akazi afite ibyo bakorana kuri de vayibu no muri televiziyo bituma kuko aruberi ni umutekinisiye rero ugasanga aruberi niyo mpamvu ahora kwa yongwe twese dukeye kadahorayo ndetse kamana kadahorayo mwese njye mpurayo iyo dukorana ikiganiro nkoni nkumbuye yongwe uyu mukumburi iwawe umukumburiye mu muhanda uri kuri moto uza nugera hano ukabwiye gukumbuye yongwe kutaravuga ngo ukumbuye korode uri kwa yongwe ndabivu ejo nzabivugaho mu kiganiro tuzagirana pasi ariko hari inkuru ziri kuri iyi ntambwe muri iyi minsi ariko se tutamubwiye ko yambaye neza wagize cyane njye nabimubwiye kandi njye ntabwo njya nkubwira ariko kubwira umuntu ngo yambaye neza umugore yabibwiye murakoze mubwiye iyo umuntu yabibwiye ko yambaye neza umuha amafaranga aba bantu dore wambaye neza kandi uyu munsi nta kintu ufite none nta kintu ufite niyo mpamvu njye na akoze cyo bakeye
Asa neza uyu mukobwa wa nyokobukwe ukuri turamushimiye. Umukobwa wa nyokobukwe arimo arakora akazi. Yego ni ukuri kw'Imana. Urabayeho nabi cyagenda za kugusura. Nari mbayeho nabi nyine none se ngo oya nta kibazo. Abantu bavuga ni bayonwe ko batari kumenya ko washatse ngo bakureke. Yongwe. Ndi kwakubwira ngo nshaka gusura. Yo reka ariko reka mubwire ngo bwayisanse bwagira inyama. Niba bufite apostle yongwe wabuze ubushobozi bwa esanse mu kugeza inyamata zohereza imodoka izigufate yongere gusubiza iwawe butangira akamujyana muri rimba ariko ikintu nabaze kuba neza cyane nta rwango naruto ruba hagati ya yongwe na korode ni ukuri kw'Imana ntabwo kuko njye nabonye ko adafitanye urwango nari nzi yuko nta hantu namwe batongera guhurira nombo na pasta croze bajyanye ikiganiro bari kuvayibura sinzi ibintu ngo bari imparira mama sa sinzi abantu bari kuvayibura niba baje nombo mbwire yego apotre namugiriye inama ndamubwira rero wowe uvuga ko ufite kamera 30 mu gihugu ubwo zihwanye n'uturere 30 ku Rwanda utw'uburasirazuba Nyagatare Gatsibo Kayonza Kirehe Ngoma Rwamagana Ubugesera iyo ni ntare burasirazuba bekaho ngaho muri uto turere tw'uburasirazuba dushaka hantu nka hatatu dushyira igitera hanyuma kimwe tugishyira Ubugesera muri stade ya Bugesera ikindi tukijyane muri stade ya Ngoma bivuga ngo abe muri Kirehe bazaza Kayonza bazaza hanyuma duhita dufata Gatsibo na Nyagatare turebe niba twagishyira Gatsibo cyangwa twagishyira Nyagatare hanyuma turebe ko twivugira ubutumwa hanyuma aba bana bakoresha za kamera 30 bajye bafata ibiganiro bafate ibiterano bakoreye aho ngaho ndavuga nti rero mu majyepfo dufite Kamonyi Muhanga Ruhango na Nyanza na Gisagara na Huye na Nyaruguru na Nyamagabe turebe hamwe muri aho ngaho dushyira ibiterano cyane ko ariho twese ari intara tukomoka mu twese arananira si ngombwa ko bava hamwe urabyumva ntabwo wabeshye wowe dusangiye intara ntabwo wabeshye igihugu dusangiye ubumwe bw'abanyarwanda dusangiye igihugu dusangiye n'intara uturere niko tudahura kandi uturere ntabwo twe ivangura iryo turere ntabwo ryemewe hanyuma intumwa rero yongwe ngiye ndayikunda ariko ikibazo igira amagambo asekereza atameshe kandi njye ndiyifunga narabwiye njye nzakubera korodineta kandi njye uzi njye nabaye korodineta w'ibiteranyo umva abantu barakubita bagahurura buriya rero yongwe abazi ko nicarana nawe akaba azi ngo ni korode wo muri YouTube abazi ko ari korode wa YouTube ntamenye ko ari korode ufite icye buri ko muri komisiyo y'amatora hari muri archive harimo depute kandida depute muri archive ya komisiyo y'amatora ngo wari wapuranze uri njyewe uri umukandida wantuze wa rya shyaka ntari buvuga ubuye ni PSD uranga kuri bigira icyo se ko rivuga se ntago ariho mbarizwa njyewe uramaze eh nange ni muri FPR ariko icyo gihe navuye cyo ushaka umugati peru umuryango w'abanyarwanda waharaniye kera kuzarurenge maboko yacu azakorera u rwanda kaze fuperu urengera u rwanda we kagame poro yarengeye u rwanda we kaze fuperu urengera u rwanda efuperi umuryango w'abanyarwanda waharaniye kera kuzarurengera maboko yacu azakorera u rwanda we kaze fuperu urengera u rwanda kandi urabona ko dutora batareka twikomereze kandi mwese rero ndaza gucunga n'umwe wakatize amagambo we tuyakatse nka kugira bigende bite efuperi itaba nari kubona interineti nkajya ntwika kuri baraka efuperi yahozeho ariko ntibabimenya iyo baza kubimenya bari kwiyamamaza uko pasa tugende kwizera urugero reka tugende amakuru ufite hano hari amakuru ko jite baramaye kamera agiye kuyifatura niba warayibye niba warayiyobeje sinzi ukuntu byagenze jite wagambanije kandi noneho biseriye tugiye kubifata seriye
Mwono nje kukubaza bitanukaya na kwa kundi njambaza yongwe ufugango. Kuko iyo haje mbintu by'ubusambo bagashinja pasiteri ubusambo cyangwa kugambana bitangira ubwoba na batugo nimba yaragambanye nange yangambanira kandi byose byapfuye kimara kuhagera wowe wangambanira wowe yaba yaragambanye pasiteri mugenzi wowe baraka rero ariko sana uburyo gukunda oya oya sindi umugambanyi sizabawe n'umuntu amano nkunda kwisoreza imana aho wagenda gukunda aya re muri mura undo gukunda imana ni gukunda yego niyo yande imana gukunda kuturusha yego urumva abandi rero kubera ko mwanya imana yagukunze kuturusha bandi imana yagukunze kuturusha ituma sona nyoko bahu ituma sona nyoko bahura barakubyara mama wawasaminda bakora baraka hanyuma umaze kuvuka ubaho ndubeho ye baraka ndubeho zikare ndenyebuka rekaraka yongera zati buri nakora sazi kwitera yanga fitinzi ndeshatu muri studio eh mwati eh ukode acha no gutera ikora muri studio tutarumva kuri yo kuva kera yo ngwe umukozi w'Imana none uyu munsi yaguyemo yongwa potere turagukunda garuka garuka garuku hanure garuku bwirize yari muhibi baragushishura kumwimba wishize ku karubanda utarandica muri RDB baragushishura nzimbo yawe wishize kuri kamera utarandikisha muri RDB ubwo nk'ubwo ugize imwe umva amaraso ya Yesu ni meza yaduhinduye abana b'Imana nawe yahuje korode na yongwe yaduhinduye abana b'Imana amaraso ya Yesu ni meza yaduhinduye abana b'Imana amaraso ya Yesu yahuje korode huza yongwa potre pasta korode poso yongwe hanyuma na baraka na kiranuka n'urugendo twese na jisti twese tumuntu turi umuntu umwe rero ese wabona umuntu umwe n'umuntu ukamugambanira ntabona iterambere ntabwo mbizi akamwimakana ibyo mumbaza ntabwo mbizi bituruka he biva bite birangira bite okay reka nguhe ubwino rero amakuru ahari nuko pasiteri Juste mbere yuko ajya gusaba imbabazi habaye amasezerano yagiranye na Mutesi Juste yagiranye amasezerano na Pastor Mutesi yego agira uti ngwino usaba imbabazi ariko ubwo ngo hari habonetse umwe mu nshuti za Pastor Mutesi uwo w'inshuti ya Pastor Mutesi hari amakuru ariyo ko ari umukobwa wawe wowe ari umukobwa wanjye witwa Fanny wanashingiye natera imbere mu mushingiri ya Disa umukobwa wanjye natera imbere muri Ethiopia muri Cameroon muri Cameroon na muri Cameroon ni wo ngo kandi Claude aherutse kujya kumushingira muri yatambutse amusohora mu marembo twese tuta tujya ngo Claude yakoze ayo makuru se wayakuye heze cyane amuntu watumye se akenyeye icyo gihe natumye iki oya arahari icyo gihe yavuye no gushingira twakoze ikiganiro nge nawe ukiri kuri Big Town nuko tumaze gukora ikiganiro Mutesi adakwisimba araduhonda hanyuma biravugwa ko uwo muntu yabonye uburyo Juste yagiye avuga Mutesi akamuvuga nabi cyane arajaganiza Juste amuha umuciriho gakeya asubira inyuma ajya kubwira Mutesi ko umuti wagize gute wakoze Juste ajya kureba Mutesi bagirana amasezerano nuko azamuha kamera ariko akazaza gusaba imbabazi Juste yari ajya gusaba imbabazi imbabazi zirangiye Juste atumizwaho baraka ngo ajye kwakira kamera ahantu yagombaga kuyakira kwa Mutesi oya ahantu yagombaga kujya kuyakirira uwari kuyizana yari umudamu witwa Bishop Brigitte hanyuma bakimara kuhagera bamwe bari barimo baranywa gatama ubwo sinza banywaga gatama baribo ntawe burinje gukinjira ngo ahita hatangira ibintu byo gusakuza numva ngo hari n'amajwi ngo ari ku karubanda ibintu nk'ibyo ngibyo sindayumva hanyuma ngo birangira bya bintu bya kamera ubineye kamera ntiyatanga pasi
jite mupiki gituma umwimisha kamera nakoze cyane nabyumvise ariko uragira uti igihe jiste yavugaga nabi pasta mutesi kumpemburo no kuyandi macano ariko cyane cyane kumpemburo uti hari umudamu wabonetse ku ruhande abasaba kajya gusenda bazi pa mutesi kugira ngo amuhe kamera ako mudamu n'umwana mwiza hanyuma ukagira uti nyuma yaho haraho jiste yaje kujya yahamaga ingazo afate kamera na uzuha musanange nzama musanga kamwe mwari mugiye kurya inyama ati nyuma yaho rero inyuma ngo ibintu ngo ndabyica bo ndakoze cyane pasta itarakomeza nanjye impamvu rero buretse woze kumbaza ibyawe yego ejo cheri ndi imbere y'Imana kera hari abakobwa bajyaga bajya guca ubwatsi bw'ubukangaga mu kabande bakabita injajwa umuntu waba utangaza rero ibintu bimeze nk'ibyo ntandukana n'abo bakobwa ko yaba injajwa yaba injajwa kuruta n'abo bakobwa b'icyo gihe jiste igihe yasebyaga mutesi ku mpemburo yego ariyo kontara yari yarasinye ngire ngo wagira ngo yari yarasinye kontara yo kwa mutesi yo kumusebya ntabwo njyewe nari nzi ko ntabwo mutesi anamwakira yigeze ambwira ko azakira jiste nabibonye nanjye ku binyamakuru ku binyamakuru mutesi yabaga yahisemo akabihamagara byo byose urumva ntabwo nkumvuze ngo mwanteye nkaba mbeshye mbwiye abantu ngo mwanteye kuko mwampamaganye ntabwo yaduhamagaye ubundi twe twabahuje ni mwabahuje ok so urugendo tv nirwo rwafashe jiste ruhuza na mutesi ni ruhabwa umugisha urugendo tv noneho rero ntabwo njyewe nigeze menya amakuru ya jiste yuko azajya gusaba imbabazi kwa mutesi kabiri sinigeze menya ko mutesi yateguye igitenge cyo guha umugore wa jiste ni umuceri hari na mvirope yamuhaye y'amafaranga ikindi nyuma yaho ntabwo njyewe nigeze menya yuko jiste aziranye na fani aziranye iryo zina fani ntabwo rwose ariko se fani amuzi wumva wamuzi fani umwamukonoza ngo namumenye kuri kamera namumenya gute ko naba mu gihugu jiste rero urumva ivuga abamo reka njyewe mbikosore muri aya magambo Fani ni umukobwa w'inyangamugayo yego pe ni umudamu ugeze umukobwa kwa umukobwa wanjye bemeze nta n'ibyago arimo ni izina rya Yesu Imana imurinde kandi imukomeze ahari hose musabire umugisha n'umuryango we hanyuma amakuru namenye mu nyuma yaho reka mpere jiste nahamagawe haje kubaho impanuka y'umugabo wo mu muryango ibera muri Amerika akisida yo mu muhanda y'imodoka ahita yitaba Imana ahita yitaba Imana ahita ava mu mubiri ari muri Amerika iyo aratuye noneho rero kaba n'umufamiliye wa Fani noneho biba ngombwa ko baza gushyingura ashyingurwa mu Rwanda iwe ni mu Kagarama ashyingurwa Rusororo nyuma y'iyo minsi ngahe nza guhamagarwa ahantu muri famiye mu murenge wa Bumbogo hamagarwa ari mu masaha ya nimugoroba usabwa kujyayo nyir'urugo ni nawe wampamagaye arambwira rero mfite pate mu rugo kandi kuhabura rwose nkumva kabiri ndavuga nti rero ndi mu nzira kuva aho ndaho naho no kugera aho ntihari n'isaha n'imodoka arambwira ati nta kibazo ndagenda hageze hagati ya saa moya n'igice na saa mbiri ndagenda tuhageze hari na mushiki wacu wo kwa data wacu twari turi kumwe tuhageze
hana hubi janitse muri bila kinzo gari cha tuza tuzi zinu kwa kwera kwebe natu nga kini ya bugane za mwe efesu katanu chumini munani harabuge banga umbe efesu katanu chumini munani harani tsengo hibuga singi nzoga zirimo ubukuwa gani kwa efesu katanu chumini munani kwa aditi mumi gani vino nungu kwa wanyi nzoga zira kuwa ganesha ushu kwa nazu Kwa Kristo kabahone jiste nabo munyakuri ntake ku ruhande ngareshe avuga ati jewe uwo nabonye nk'inzoga yitwa kanaka ntake ku ruhande ibintu by'imigani by'imigani bya bacumbwa ni ngo ngutaze munda ataruga ibibose cyangwa ngo finda findutwa na findura rero biriya bintu bya finda fina ngo hari umuntu ngo yahumuraga ngo byari bitwitwa isebanya buhanga cyane urwo rugo jewe nta nzoga na hasanze kagira jitari yicaranye na Bishop Brigitte yari yicaranye n'umwe banza wumve yari yicaranye na Bishop Brigitte yari yicaranye no mu mama uwo mukobwa wanjye bari yicaranye n'undi munyamakuru kuri table
kurayo meza ndashaka kuvuga hanyuma hari hicaye ni urumva hari ameza atandukanye bamwe bicaye hari abandi bicaye n'abandi bicaye hari bari bicaye hanze kuri maruko mu gifaa abona bonye ntabo ngabo bari bicaho muhamba magari barabo noneho wa munyamakuru n'umukobwa wanje bajya mu nzu ubwa bajya mu nzu Bishop Brigitte hari ijambo ry'umuntu umwe aganira n'umuntu umwe murabo atari murabo ngabo vuze Bishop Brigitte ndetse kandi n'umunyamakuru ntabwo yarameze neza nubwo yaraje mu buryo bwo kubaha kwera amaze iminsi arwaye yigeze no kubikora kuri YouTube uko amaze iminsi arwaye ntameze neza hanyuma naho kuhaza yaje mu buryo bwo kubaha wari umuhamagaye ariko ari wari ufite kamera yagombaga oya nta kamera ye nabonye nta kamera agiye nahabonye ibyo bintu rwose ntimuga kuriza ibintu kandi nigeze mpabona nta kamera nahabonye noneho Brigitte Bishop ajya kwicara mu nzu kuko yumvaga atameze neza hanyuma muri ako kanya nyir'urugo arampamagara nanjye njya mu nzu mfata telefone zanjye ebyiri ziri imbere ya Justin ku meza ariho nzisize nyir'urugo arampamagara hari ibintu by'umuhanda Zigiro Masizi Birembo Kami Gasanze twaganiragaho kuko twese dufiteho ubutaka bukora ku muhanda aho bagiye gushyira kaburimbo aribyo tugiye kuganiraho twiganaho by'abantu b'abagabo babiri tuba tugana mu nzu Kerema wa munyamakuru reka reka avuga bari bahari yarabavuze ngo Kerema yamwimye ngo Kerema yamwimye Kerema yamwimye ntabwo yigeze urabyumva neza ni byiza ko kuba umukozi w'Imana ni ukugira ukuri ukemura ibyo abantu bibwira biri mu noneho ako kanya Kerema na Fani na Justin bajya munsi y'urugo arabana batatu murakire bajya munsi y'urugo mwabyumvise neza noneho oya wa wundi twazanye we yasezeye imbere arambwira ati roge ndagiye ndabona utarimo urashaka kunyumva genda tashi telefone zawe dore ngizi ku meza Justin ntiwasigaye wayabwiye hanyuma mu kanya gato babandi bajya munsi y'urugo ni babiri Justin nawe araza Justin nawe ngajya munsi y'urugo urabyumva babandi bajya munsi y'urugo na Justin nawe ajya nawe yaje kubaramuhamagaye urumva ni ku gipangu kuri porotaye ntabwo barenze porotaye bahagaze mu muryango wa porotaye gutya nkuko abantu bahagarara hariya nuko muri ako kanya umudamu baraje avuga ati iyi telefone ni iyanjye ni iyanjye ati twituye hano munsi y'inzu none si iya kabiri yari ko zari ebyiri zari aho ngaho ku meza gusa ni mwabibona ko zifite ati ni iyonyine tubonye munsi y'urugo murabyumva neza mbo ibibazo bitangira gushyumbura telefone gutyo ariko mu by'ukuri nzamuye ikiganza cy'iburyo nk'uko umuntu aba ahiri imbere y'amategeko cyangwa imbere y'imana nta kamera yari iri aho ngaho nta n'ijambo kamera ryavugiwe aho ngaho nta n'uzi niba yitse bipangwa kuyibona kare tujye tubwizanya ukuri guhari kuzuye sibwo bwa mbere Justin yari ahuye na Kerema Kerema yakoreye amasezerano Justin yo gukora akazi wabibwiwe n'iki mbanza wumve njye byatumye mbyinjiramo byatumye mbyumve nabyinjiyemo cyane Justin bamusaba yari yemerewe salaire y'ibihumbi 200 bya buri kwezi ariko atari nyiri kamera ashobora kuba nk'uko wafata baraka wafatiye kamera yawe ukaba wayivuga ati zekeri simfite umwanya ngiye kuguha akazi ni umudamu yari yasariye akazi uwo mudamu yari yasariye akazi Justin kuri Kerema Kerema tegura contract amasezerano
kujya ngasinyane na jiste jiste ariko njya kora kuri rachana ya kerema ntabwo mbizi gusa ni chano yego jiste ari gukora ibiganiro kuri chano itagira izina ntabwo mbizi niba ari DC TV cyangwa ari DC wenda twikomereza nacyo kerema urumva ni kerema ari gusinyisha amasezerano kandi kerema tuzi ko afite DC kerema hanyuma amasezerano kerema ayoherereza jiste kuri WhatsApp jiste ngo agiye ayasome neza namara gusanga ariyo agende bayasinyane na kerema yego jiste arayasoma amaze kuyasoma ntabwo yigeze ayasinya ntabwo bivuze neza noneho haba n'umunsi kerema abwira jiste ngo bahure bahurira kuri Alpha Palace ku cyapa cyo kuri Transparence International Rwanda hari inyuma ya Grand Liga Hotel ku muhanda ku cyapa kerema kugira ngo arebe jiste bavuganaga kuri telefone ninde ntabwo yari amuzi urumva yasabiwe akazi ntabwo ari kerema wamuhangaje ngo amuhe akazi ahubwo umuntu yasabye kerema ngo ahe akazi jiste babyumvikana gutyo noneho jiste akandikira uwamusabiye akazi ngo kerema ngo ni umunyaga ngo twabonye kerema ngo nabonye kerema ari umunyagasuzuguro ngo nashaka kumpa agaciro ngo nk'umushumba umushumba no gusaba akazi biza bite bihura bite icyo kintu ntujye mucyumva jiste ngo yazamuye umutwe muremure azamuye umutwe muremure umukoresha asanga batakorana na jiste icyo kintu nacyumvise neza bari bamaze amezi arenga abiri n'igice bari muri collaboration bakorabretingana bavugana ibya kamera bahura bagira ibintu nk'ibyo harimo Nyabugogo harimo Iremera ibintu nk'ibyo noneho jiste asuzugura umukoresha nabyumvise we yasabiwe akazi n'umuntu wo hanze uwamuhaga akazi yari kerema jiste ntiyubahirize amasezerano yahawe ntiyagiye ngo ayasohore muri mashini avuga ati aha harimo ikibazo wakwandika wandike gutya harimo ikibazo wandike gutya harimo ikibazo wandike gutya ntiyigeze ayasohora ngo yasinye ngo yashyire kerema bayasinyane noneho wa muntu avuye hanze warangiye akazi jiste kuri kerema ahamagara kerema ahamagara na jiste mu makuru noneho mashasha wumva nifite baraka ahamagara kerema ahamagara na jiste kuko bari bafite ibirori n'ubundi muri uwo muryango twese twari twahamagawe nta zindi nyungu zitujyanye ari ukujya ngo twifatanye nk'inshuti n'abavandimwe atari ugutanga kamera oya oya uzi abantu bari bahari ariko hari abantu benshi urumva bari batumiye abantu benshi batandukanye yari pate mbese bya bindi byirura abantu bishima imiryango yahuye urumva umuntu uba hanze mu mahanga yakuye mu Burayi n'abantu bari mu Rwanda bagombaga guhura mu rugo rwabo bene wabo famiye bakagira ibyo baganira noneho wa muntu nawe yaduhamagaye twese kugira ngo yerekane inshuti ze ziba mu Rwanda twifatanye ibyo byishimo mwabyumvise neza hanyuma ngira ngo ubwaho rero niho hajemo diru yo kwiga ku kibazo cya jiste noneho amakuru nakiriye mu nyuma ejo bundi vuba cyane jiste abwirwa yo ahabwa amafaranga bwari bugorobye ibihumbi igira ngo niba ari mirongo ingahe ibintu nk'ibyo ati ejo bukeye bamuhamagaye bari bafite gahunda yo kujya mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Ruhango bahamagara jiste n'ibikoresho babifite wa munyamakuru abifite mu modoka kerema abifite cyane kerema yari abifite bya bikoresho ntabwo nduvuga abandi wabyumvise neza uwo yabanza wumvise abifite kujya ngo ahure na jiste Nyabugogo arimo arebe y'amasezerano ko jiste yasinye ahita yanamusinyira nawe basinyane jiste asinyane kontara imwe na kerema asigaranye indi kontara hanyuma bahanira gahunda na teri y'aho ibiganiro bizajya bibera bamushyikirize n'umukameramani jiste bamuhamagaye arababwira ngo mu minota mirongo ingahe ndaje urumva bari bafite harakaharaka yo kujya mu karere ka Ruhango babagiye gutyo bagiye rero kerema ubwo bagiye mu majyepfo bagarutse bagaruka nijoro jiste yabuze ni uko ikibazo cyaje kugenda nyuma yaho rero ibindi byakurikiye twe ntitwane urumva wa muntu wasabiraga jiste akazi yahise yisubira hanze afata ruteni ikirere asiga yahuje abantu babiri hagati ya jiste rero na kerema
niho haje kuvuka ikibazo urumva Justin umukozi Kelemana umukoresha ni nawe managing director hanyuma Justin rero we yavuga iby'ubushumba by'uburevera buzamura uburevera bujyana mu kirenya kubahwa yumva kirenya kubahwa revera yibagirwa ko umukoresha ari gukomeye kuruta ubwo burevera bwe yavugaga kuko ntabwo ari gusinya ngo revera yari gusinya ngo Hakizimana Justin kuko ubundi byinanga muntu ivuga no mu mategeko bareba amazina yanditse ku ndanga muntu ntabwo bareba ngo titire ngo docteur runaka ngo yenda docteur bashobora kwishyiramo runaka ariko ubundi hagenderwa ku mazina ari mu ndanga muntu rero bivuze iki Justin yasuzuguye umukoresha nicyo cyatumye atabona akazi kandi n'akazi yari yemerewe guhabwa ntabwo ari igikoresho yahawe ngo ajye kwifungura cyane ibyo bintu mu bitandukanye baza wumve mutandukanye kwinga kamera mutandukanye no kubura akazi amakuru ufite avuga ko ubuseka ari muri device gukwayo baza kubura telefone yawe icyo cyatumye Justin abura kamera none se ibyo bihura bite abyishye kubera ko yakwibye telefone baza wumve icyambere ibibazo telefone yanjye yabuze ibiganiro byabo byarangiye Justin yamaze kubwirwa ngo bazahureje wabyumvise neza amagambo yo kuvuga ngo ejo byari byarangiye ibyo kwiteza ko nayibuze kandi yari ahari ku meza urumva ari dewa yibye ntabwo mbizi ariko imana iri mu ijuru iramuzi njye ntabwo nzi uwayibye uwariwe iyo telefone nubwo wavuye aho ngaho itaboneka neza kompuritije narayibuze nagiye muri ribu naradekaraye byose ariko icyo ni sisiteme yari yo muri paki ariko yari ihenze afite agaciro k'ibihumbi 515 urumva rero nta kundi akaje karemerwa ni ko umurundi yavuze ngo akaje karemerwa Justin rwose ntiyongere kuvuga ngo abeshye ngo bamwimye kamera nta kamera yagombaga guhabwa yari umukozi yagombaga guhabwa akazi kugeza ubwo umuntu wo hanze yambwiye ati umuronko ubwire Justin ni ikihe kibazo kiri hagati yawe n'ugomba kuguha akazi ati rero biragaragara ko birashoboka ko umugisha wawe wari ukugenewe ari uwo nakwihereye nkandi kwite kuko uwo mudamu niwe wakoreje igiterane amwishyurira inzu sare aho yatangiriye yari yatangiriye cace aho yari yatangiriye cace se nk'aho atakihafite icace uzajyeyo ariko naho yari yatangiye baza wumve se wowe uzajyeyo uzagaruka umbwire yari nabivuze kuri iyo ngo tizi kuri de fayive areba ngo kandi uwo muntu niwe wanyishyuriraga yabivuze kuri de fayive Justin urumva mukorane ikiganiro maze mute ariko ubundi tubwije ukuri igiterane wakoze utangira cyaci kagasari wari utangiriyemo cyaci agasari ni sare oya sare uzi cyari cyari sare uzi cyari cyo ufite amategeko uzi cyo haraga ibi ivuga sare uzi cyo reta ivuga sare ni sare privarate sare yemewe na karere byo bita sare wabyumvise neza nta kintu wese kumva Justin ari gukora muri sare itemewe na karere kandi yakoreye mu karere ngo yakoze ibitemewe bavuga hemewe sare penyefarata urabona sare iri hafi epfo ya muntu uzi hafi n'umurenge wa Runda hari amasare ku Ruyenzi ageze nk'umurangahinde rero iriya Justin akoreramo imwe muri ziriya ariko wowe kare sare privarate kuvuga ngo iyo bavuga sare ni sare yemewe n'akarere ku buryo umurenge none se umurenge ugira ngo uje gusura umurenge uje gusura mu buryo buri ntuze bw'amatoro n'amadini ntabwo bahemeza hariya ntiyakwemeza imana imushyigikire ko numva ikibazo cya kamera kiri hagati ya Kerema na Justin na Brigitte nawe Brigitte wabizamaza wumve se niyo kamera wumve se iyo kamera Brigitte ntabwo mbizi niko Brigitte afite kamera yiwe iyo kamera Brigitte afite niyo yari guhabwa Justin oya iyo ni amakabya nkuru n'ibigambo by'abantu bazaho bakabesha Brigitte afite kamera ye ariye nayo yakoreshaga kuri Gorogota TV nyuma yaho yita Brigitte official afite kamera ye personal waruvuze ngo Brigitte mutese kubizamo kandi ngo bavuga ngo mutese ngo urumva nyine murumva
mwatagiye mubwira ngo yahamagawe masaka kwa Mutesi ngo agiye gusaba ndozi Mutesi ngabone guhaga kamera ngiye babwiye yuko na kamera yigeze yemererwa ahubwo nakazi nakazi kandi ore reka tugende akazi ariko ngamfite mu kamera mane niba afite niba yumva ikinyarwanda ariko niba atari umunyamahanga utumbikiye urwimi rw'ikinyarwanda baca umugani mu kinyarwanda ngo umuntu aburase ntaburashegusha baraka nawe ntacyo wumva mu ariko ushobora kongera baraka yahoze kuri bangonge baraka yari kuri big town kuba bandi kuri vision no kuri vision yako no kwitabaza kwanza baraka no kwitabaza aracyari yo kuri kirano kahari ku hakoraga Baraka yitwa Itabaza TV. Oya yitwa Baraka TV. Ni Baraka TV ariko Baraka nisha ni Itabaza. Eh, ni butabizi. Uyu ni umunyamakuru yemere ko yakora no umunyamakuru bitanu. Bwo no umunyamakuru wemewe na Rwanda Media Commission. Rwanda Media High Council. Kwa pasa darore kiyo fafu niwe reprezanto wa Baraka urumva uburera fite Albert Niyonsaba Albert Niyonsaba hariya mu cya stade arimo muri systeme yicayemo hanyuma akiri kuri big town buriya bagitafite ukuntu yamubwiraga kora iki nudakora iki ufata izi nkuru zizihorere ibi n'ibi Baraka akaba yanga n'agasharaka kaza gatiye akaba atari kumara ibi bizagenda ryari urero wamubwiye ngo umuntu abarose ntaburashebusha uro nibwo yabonye shebusha shebusha ni Baraka wabyumvise ubakorera Baraka umuntu abarose ntaburashebusha ubu rero na Juste iyo mvugo nayibagirwe mu karuma ntiyongere no kuyigarukaho ubakorera Yongwe kuri Defaito nyuma yuko kerema batumvikanye ubari kuri Defaito azajya mutuma kujya kwiba telefoni za Tata kandi ikindi Juste namusaba rwose mu by'ukuri kuba tarasinya amasezerano iyaba yagaragaza ati dore nasinya amasezerano na kanaka none byaranze ntabwo rero ari kamera yemerewe uwamuhaye miliyoni na magana ntabwo ari kumwima kamera ariko hari ikibazo uri gukwepa ikibazo uri gukwepa ni ikigira kiti mbere yuko ibi byose bya kamera biza Juste yabanje kujya gusaba imbabazi azisaba Mutesi Mutesi azamo gute muri yidiru niwe ubizi wakabimenya wabikubwiye gito wabikubwiye niwe wakabimenya ariko ibyo bucyonzo cyo ni kimwe nuko ziko Juste na Crema noze Crema na dis Crema na ntuze na bahura bat na Mutesi bahura bat ni byo cyaka kukubaza ntabwo mbizi nose uyu nguyu warangiye Juste akazi akagasabira Crema wahura na Mutesi inde uyu wavuze Fani ubuse wowe sha guhamagara umuntu ahubwo ngandi ariko zuke hari umuntu muzi rwose mbona ushoboye mwakorana mu kazi kamukora kandi byagize neza ibyo rero si gitangaza ahura na Mutesi kandi gutanga akazi si itegeko wabyumvise gutanga akazi si itegeko ujya wumva ko ari nabo bakoresha ibizamini nkuba ari guhamagara umuntu wa YouTube azi akamutera ibibazo bya YouTube ibyo binyamakuru bwa YouTube bahamagara Baraka atari bengo gifite barangije kuyisaba nabo ndi kubyumva ko bateguye akazi ngo bagahe umuntu kugira ngo mucecekeshe wowe gute we nta makuru dufite kandi wambwiye ngo agiye gusezera muri nuze nanjye amakuru ufite ameze ati no Claude Mutesi Brigitte Kerema ayo nabo foto bishatse kuri ko bateguye akazi ka Juste kugira ngo Juste aceceke atazongera kubavuga ngo bitegereje ahubwo mwari mwicaye amakuru ahari nuko mwitegereje ngo murango umuntu Juste ninjajwa n'ubundi ntazabiceceka kuko mumaze kumuha uburenganzira mukamwegura aca no mukamuha kamera kandi kuzabimwaka bizagora muhitamo kuyimwenda none se banza wumve hamagara Juste yari yemerewe kamera cyangwa n'akazi yari yahawe mamuhamagara ngiye ntabwo njya nyina rwo njye nkunda ukuri nanjye ndewe makuru mfite ni akazi yari yemerewe hanyuma ka kazi rero biza kuba mu ndiranteka mu by'ukuri ndahiye Imana ishobora byose uyu mudamu wo hanze akazi ke hari uguhuza Juste n'uyu munyamakuru wagomba kumuha akazi uyu mudamu wo hanze aziranye na Mutesi mbese kuba bamenya na bivusha Juste nguhamagaye ndi mu kiganiro
ibintu byabaye ingorabahizi. Ndi mu kiganiro ndi kukugana ibintu byabaye ingorabahizi. Pasteur Claude na Brigitte na Mutesi n'umudamu witwa Fanny na DC Crema ariwe DC Rwanda bahura mu kibazo cyawe gute iyi kamera iburite kandi hari amasezerano wasinye yo kugira ngo banze usabe imbabazi ibi bintu bihura ariko ubucumaje nawe ubwo bari kumubaza Justin tega matwi wowe utubwize ukuri wari wemerewe akazi cyangwa wari wemerewe kamera okay so nicyo cyo twashakaga hanyuma ikibazo mfite Mutesi aza muri ibi bintu byo kwimwa kamera ate nawe murwa sauri Mutesi ntagarimo nizo cyari ushaka ifoto Brigitte se aza gute kandi baba ari kumwe Brigitte ari wamuteze ngo icupa rya mitsi oh ya ntakarere ari kumwabaye mutu buretse buretse eh Brigitte kuza mu kiganiro nuko yararaho ha Nete Justin Pasteur Claude yinjira kuri table ari wicayeho ari icupa ry'inzoga cyangwa ntaryo Oya reka je ngo oya byariho cyangwa naryo oya bure basta muto cyane oya reka kandi mwibari uko ni byiza ko tubone niste ninde muntu hawaga iryo cupa ry'inzoga kuko jewe ninjiye tanzoga mpatanga banze reka bazafite niba byari bihari cyangwa ridahari reka tubize niba byari bihari oya oya byari yari cyane ngo byari bure bure Asubize nka pastor nkuko mu mwitarezera asubize nka rezera w'umubize nyine. Avuga ati ni kana ka wari mwaka. Yego. Ntabwo yari ari ko kwebwe kuri iki. Ntabwo ta kasone neza ntabwo yari hari habarukure gusa. Yego. Hari hari ho nabandi bashi. Kandi abo bashitsi bamwa ku nzoga. Yego. Ntabwo hari hari ho kurode gusa cyangwa Brigitte cyangwa Justin gusa. Mbese Justin uri pasteur sibyo icya mbere wifatanyije n'abanyamahanga icya kabiri urangije uravuga ngo baguteze ngo icupa ngo bagufotorereho ni bande bari guteze bashaka gufotora bagamije iki abanyamahanga gute wicanye n'abantu banywa inzoga gute uri pasteur ubuse kwicara n'arangiza kwenda bari bafite ari wagasoma ntagasanye we gusa ubwo ubwo wajya kumushaka gute anywa inzoga utazinywa wa muntu njye ntabwo namushaka waba warazinywa se umva ikintu mbabwira yego abo hantu hari abashyitsi benshi ariko mu kiganiro wavuze ntabwo wavuze ko bashaka kuri gufotoreraho wavuze ko bagufatiye hofuri bashaka kuri gufotoreraho ikindi kandi ukaba ufite n'amajwi y'ubusinzi bwabo Bishop Brigitte yafashe icupa rya ayikuye he arari igegeza cyari kwesa yego uretse gira ngo fotore ugenda ujyanye telefone y'abandi baza wumve se ntago na yose niruka twari cyo n'ubundi turakumya turagana yego numva rero ko utangiye kuba umushumba rero utangiye kuvuga ukuri utangiye kuvuga maze kubona kamera Mfotora kwa Brigitte Ntabwo wabuze kamera wabuze akazi Wicira kwa Pasteur Claude ambwira ko umaze kumbondera ku mpemburo Kandi mbanze numva ibyo wamboneye ku mpemburo Kandi nakoze ikiganiro atari ari ko bari binjiranye yari ahari Ibyo byose mpita mbihuza Navuga na Ari hari maka bisobanuye ko aba bavandimwe bose bose uko bagiye biteranya urabarenganya n'ibintu nawe wahuje mese giste yego mbaze oya wimwe akazi ntago ari kamera yari kamera ubuse kuri the vibe kwa yongwe kamera urayitahana kamera si nyitahana ariko ntabwo yanjye mbereye kamera
Oya haru ibintu n'ubundi wemererwa kazi byagenze gute haru kwemererwa kamera haru kwemererwa kwa nimbabazi bagiye gutamuke umba umba gute haru kwemererwa kamera nka kamera nk'umuntu uzashinga cano yiwe ntahayi hawe hari no kwemererwa kamera nk'umukozi kazakoresha kaza twumveje yego jite yego rikunda ha oya akantu ko gukura mutesi mu kanwa ko takavuga gute mura guhamagara kubwira ngo nakora iki ugakura mutesi mu kanwa none tsama kurava kwa pasta koroda gera kwa papa bitangaza noya yaje habyo byawo papa bitangaza ndamuhamagara ehe nabyo n'abantu babashaka guhoza ibintu no kuvuga ibintu bitagize eh ntabwo gusa imbaraga mutyeze byavuye mu masezerano cyangwa mu yo kugira ngo uhabwe akazi oya amasezerano nge natinye ni nk'umuntu n'umukwa avuga uti ikirano kigiye gutanga kamera murakoze cyane tubwire uko byagenze reka reka baza tugure uko byagenze reka oya reka mbaza mbibari pasta juste uraba pasta reka mbuba ugereranyije wageze hariya Wewe wahagiye wari uhamaze nk'igihe kingana iki? Saa 12 na 40 nibwo hagati yawe nanjye harimo ikinyuranyo cy'isaha n'iminota. Noneho rasasa hari umugabo wari ufite inka inyana irarinda. Uwo mugani wabuzi? Umugabo yari afite inyana irarinda ajya kumuturanye gusaba impfizi. Ahageze asanga bataruye urwagwa. Baramwe batari ko buriya dutaruye urwagwa ni karibu kumutunga urwagwa ati nubundi narinda ukumbuye aricara aragwa yibagirwa iby'impfizi hanyuma kandi wa kabiri arabasiyemo kwa kana ati ya nyana yanjye yarinze mwafasha mukama kuri ya mfizi yanyu ukajya kubangura ati rwose irahari ni ukuri urajya bijyanye icara tumurwa ko turataruye turavunuye urajya bijyanye wa wundi wa mbere ati nanjye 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 nicyo cyanzanye batirekaza icyakuzanye ni urwagwa rwakuzanye iyo uza kutazanywe n'urwago uba waje utubwira iby'impfizi none gise ko bari babanza ihene hariya washyikiye ku ihene ukazinya mu gahaga kuki utavuze ibya kamera kare ngo dusange ibya kamera byarangiye ugatangira gucakiranya ngo pasa kuba byakwica ibintu ntabwo rwose umbabarire ahubwo aba bawe wa mugabo akuza urwagwa yibagirwa iby'impfizi nuko gusinda nyamara muraza kukatubwira yego wanyemereye ruhame rw'abanyarwanda kandi nanarigwe bazo cyane n'umubyongeye kubyemera uretse nyine mbanza erega wowe umenyereye rero kuba mu bintu bya purange no kuba mu bintu bya show bidashinga bitabye nge narabyemeye karame ni twebwe duhubwino nicyo dushaka umuntu asinyishije amasezerano yasinye ko asanzwe akazi katubyita akazi pa yego warasinye se cewa nandi tefomu z'amasezerano nayamuherereza ariko ntiwasinye barayacikinga yego wavuga gute kutasinye ikintu kiriho nimero y'indangamuntu yawe ushobora kubisobanura ntago mbizi sinya irenze ari indangamuntu y'umuntu ibaho muri iki gihugu none se giste amakuru mfite bagutumye icyemezo cy'imico n'imyifatire cy'ahantu utuye mu kagari mu murenge wa Runda icyo cyemezo warakibuze wenda dukizana hanyuma amakuru mfite bagutumye icyemezo cy'uko aho hantu utuye bakuzi nk'umuntu ugiye guhabwa kamera na mashine n'amamikoro kugira ngo bakugirire icyizere icyo cyemezo ntabwo wakizanye kuki utakizanye kw'akazi kagihari kuki utazanye icyo cyemezo bagutumye nyuma yitwara nabi nyine niyo mpamvu nawe yanze kujya kujya uretse twumve Aku ni koroda menya yuko bakuri cyemezo n'eso je kurikiranye bavuga ati cyo bintu ngo bitabarwa asere eh eh ngo wabivuzemo uyu muntu atari uri kubihakana ntutubwire niba koroda yari yakanyweye ngo tumukubite ufite n'agafoto kwa cyo Kaka, kio, kome, bro, no vizes.
ariko Justin umba Justin abashe basinze mbo twumvise ni code fata reba gusinda kuba umuntu yaza afite uko avuga ni kimwe no gusinda ni ikindi ubu wowe ko abantu bavuga ngo wikoresheje impanuka itabaho abantu bose twese dufata kutanguza impanuka igihe narabyemeye kuko nahageze kuko wanyereka hagati y'amaguru mbona tekinike ziye afite na gahunda y'amezi atandatu adakora yavuze ko afite na gahunda y'amezi atandatu atuba ku rugo pasta korode nabwe zo kuri abantu pasta korode yego wabonye umuntu akinisha icupa Brigitte yanyweragamo amazi asuzuma ko ari inzoga oya none se kubizi nawe iriya gurude hari irimo amazi mwese kutabitubwira wowe bitubwire oya ntabyo nabonye urumva nawe yabonye ari nawe wamufasha ukuboko yanywa agasanga ni amazi oya yasabye amazi hanyuma yasabye amazi bamusubiza yuko ari amazi arimo aramwisha ariko ubundi wa mbere ni urwo rujite ubundi ufite ubwoba bw'iki none se amazi asukwayo n'ibyo uvuze by'inzoga bisukwabyo yego ariko ubundi urayifondetse utazi rero n'ukuvuga ngo nawe iyo dusezeranye turavuga ngo arakwirukana n'utame n'umukeka iyo dusezeranye turavuga ngo hari umuntu unenga abageni hari icyo abavuga ati iyo abuze turavuga ngo uko ucecetse uzahura ucecetse iteka ryo none se wowe uwo muntu utagira izina abaho pasi bavuga nde amenye rero nta uwo twari Alfonsi Alfonsi umupasi Ufosere uriya wibye telefone ya pasiteri abashaka gukinga uriya wibye telefone ya uriya wamwibye telefone bakayigushinja umuntu wibye telefone bagahita bayigushinja pasiteri yazanye n'umuntu aramubwira ariko Brigitte mumenyanye umwaka umwe utangiye kumubaha kundusha wari uhari se urikumva umva Jise telefone yanjye urayimba ryari murayimpa ryari hariya Jise ntabwo muri kamera uretse twumva bareke mukeka twumva ndakumva rwose ikindi rero nsigaye iby'inzoga n'abanywe inzoga ibyo ngibyo nta kintu nabivugaho ariko si uko utabizi ariko icyo navuga Bishop Brigitte nta nzoga yanyweye musaza anywa fanta ya ase mbabajije iyo mitsingi avuga bamuteze yari ku meza yicayeho yari yicaranye nande ninde wayinyweye kuko byanga byakunda ni icupa ryavuyemo inzoga wararibonye wowe ntaryo nabonye natubwiye ngo niwaribonye waje rihari no umva mwese ikibazo mfite ni uko mwese muri kwinyuraguramo mwese ti mwese ntaryo nabonye undi ti narari bose reka mbabwire umva mbabwire reka mbabwire ku meza ya Jise hari hari agacupa ka musiteri ahubwo natubwire ninde wanyinyweye mwese ubwo muri yari amusiteri ntabwo ari imisozi mwese ikiganiro mba Jise yari n'agacupa ka musiteri z'imitsingi abo bantu ni abasinzi yenda amutura ase ariko Jise ubundi ko mwasangiye wavugishije ukuri wava kuri kamera ukabona amahoro ra kamera umuseri wayibutswe yewe niyemeze kukagukura bakagutuza mu mujyi ubwo pasta nako kandi Jise wakwe kwishyuraga ntabwo ari kwishyura ariko niba yakwishyuraga inzu akaba atari kuyishyura ubu rusengero rwo ari kurwishyura ra narwo ngiye kurukinga uba korode yaguhagurukiye nta hantu wasigara uba ewe we Jise tegura igiterane hanyuma igiterane cyitiriwe tukite ngwino twubake umva mwamwimishije akazi icya mbere wowe usabwe kwitaba iwanjye Nyamata mu rugo
tugategura ibintu bibiri, tugategura uburyo ugomba kujya kubanya abagendwa ku kibuga cy'indege, tugategura n'iby'urwo rusengero, ukawukareba ibiguhitiye n'ibikubereye byiza, hanyuma ahari abantu ntihago ahari y'Imana iguhaye Imana iguha abantu, Imana iguha abantu, abantu bakaguha ibintu. Ariko ibintu rwose byose kamera agiye kubwira guverinoma kuri kamera ni nk'uko wabwira umwana umaze ibya niko wabwira umwana umaze ibyo mubireke ngenge kumukoresha ikiganiro mbwira ukuntu avuye kuri kamera niba ari urakoze cyane Imana iguhe umugisha niba ari ubwoba bw'aka kamusiteri yego yego murakoze wihane jese reka tugushimire mu kanya ndaje sase karamere namwe reka tubashimire ukanya kagiye ku rukinga yarabukinze kera ngewe nababwiraga ibintu nzikobara umuriro uraza kuzuba nyine pasite byari inzoga ku bihindu utamaje usanga iyo nzoga yaramwiriwe na krema kwa krema we inzoga arayinywa krema ntago mbizi arayinywa kandi krema asomaho buriya se ariko arayinywa kandi Aje kwa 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 pasta saima ni mahumu jisha oya katu mbile ezo chile sawa kandi nande kandi nande mabugu ahuko mabugu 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 deka tukushimile dushimile na baka ayiko munu baki wili mbijenzi ni harijenzi kwa ito kume chigano jishoje saka muna ishoje tanga muna ikume kwa ishoje birashoboka kandi tuzayubura ntihagire uwo afatana inzoga muraho none se amarabwibuka amagambo yose yababwiyemo hano muri iki kiganiro murayibuka yose hanyuma muribuka ko babwiye ku rusengero rwakinze hagiye ku rukingo we rwakinze cyane kandi murakoze Imana muha umugisha ahubwo icyo ni icyo shaka ni kimwe icyo shaka ni kimwe jyewe ndifuza ko ijambo ry'Imana andi bivuga ngo umuriro w'Imana umuriro w'Imana wake wake umuriro w'Imana wake wake ndifuza ko umuriro w'Imana uhora waka ku gicaniro ubarewe ibice bitaratu niko bavuga ngo kandi ntimuve ku gicaniro ngo hariho amavuta mwasizwe mudapfa rero ndasaba gifite ntaze ku gicaniro amavuta Imana yamuhaye agume ku gicaniro kandi Imana ishoboye byose amen amahoro cyane y'abantu bahari ibintu byose birashoboka Mana turagushimye mu izina rya Yesu ducishwe bugufi n'ijambo ryawe turavuga tugacumura twareba tugacumura intekerezo zashoboye tujyana kure tugacumura ariko wowe uhari kugira ngo dutsindishirize kandi tuneshereze muri byose ngwino uganze kandi utegeke usabye umugisha umuntu wese ugiye kureba iki kiganiro atanga ubujyanama bwe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko icyo tuzi neza ni ukubaka umurimo wawe urakoze Kristo kubyumva no kubikora uyu muntu wese wihebye tumusabye kubaho tumusabye iterambere icyubahiro cyawe kibane nawe muri byose mu izina rya Yesu Kristo dusabye twizeye telefone ni 0782 85 95 0782 85 95 94 Imana ibahe umugisha tubakunda mwese aho muherereye ku isi yose bahabwe umugisha w'Imana mu izina rya Yesu amen. Amen. I love you so much my people.